Abakunzi ba Brian Sports rero, turi hano aho turi gukurikirana ibikorwa bijyanye n'umuco nyarwanda. Umuco nyarwanda uba wiganjemo ibintu bitandukanye, nk'uko mubireba harimo intango, nk'uko hariya mubibona. Rusange rero ni umuco ugirira akamaro Abanyarwanda. Gutarama, kubyina ni ibintu byahoze mu muco nyarwanda, nk'uko mubibona. So rero ibyo byose ni ibiba bikenewe mu muco kugira ngo bigire umumaro muri rusange. Abanyarwandakazi rero mu karere k'Ibiyaga Bigari barimo gucyayaya, aho baba bateze amaboko ibyo bita amahembe y'inka. Turimo kubireba rero, aba ni abantu baba bitabiriye kuza kureba ibyo bikorwa, nk'uko uba uriho ubibona. So rero urabona ko itorero rigirwa n'ibice byinshi, haba harimo ibice by'abana. Abo bana batoya nibo bazavamo abantu bakuru bazaza bagasimbura abakuru babo mu bijyanye n'itorero. So rero nk'uko uriho ubireba hano, utwana dutoya tuba turimo ibyiciro bitandukanye, harimo n'ibyo abakuru baba barimo kandi nabo bakora. Umurishyo w'ingoma nawo ni umwe mu bigize umuco nyarwanda, nk'uko uba ubibona. Umuco uba n'ingoma kandi nabyo bigafasha Abanyarwanda. Ibyami kera niho wahoze uvukira, kwivuga nabyo byahoze biri mu muco nyarwanda kandi bigafasha cyane. Rero reka tubihange amaso turebe uko biba bimeze. Aho rero baba bivuga mu byivugo nyarwanda cyangwa se ibindi bintu bifasha mu muco nyarwanda. Rero uko hano ibintu biba bimeze. Kwivuga rero byarangaga umuco nyarwanda kandi bigafasha iyo babaga bataramye ku bijyanye n'umuco nyarwanda. So kwivuga rero byaberaga imbere y'intango. Intango akaba ari ikibindi cyafashaga mu muco nyarwanda muri rusange. Ibyo byose rero bikaba byarafashaga mu muco nyarwanda aho babaga bataramye. Bishoboka ko habaga harimo urwagwa, arirwo bitaga intangazo, rurimo ubuki, cyangwa se amarwa ari akomoka ku masaka. So Abanyarwandakazi rero barangwaga no gutarama cyangwa se bisa n'aho baba bari kumwe bakina. Reka tubikurikire turebe uko bimeze. Abantu baba baje rero kureba uko umuco umeze, bihera ijisho kandi bibafasha mu bikorwa bya buri munsi. Uyu ni umutwaro rero, nk'uko muriho mubibona, bariho batwara intebe yabo, niyo bita ingabo. Ubu ni bwinshi bw'abantu baba bitabiriye kandi baje kureba uko umuco umeze. Aha rero igice cy'abahungu baba babyina ibya kinyarwanda, urabona ko baba bafite gukina kandi bafite imbaraga mu maguru yabo. Gutarama rero bahuriye ku ntango, bose barimo barabyinira kandi ukabona ni ibintu byiza biranga umuco nyarwanda. Aragaragaza kwizihirwa iyo bamaze kumaza. Hano rero nyuma yo gusoma intango baba banyweye, ukabona ko bagenda batemba, baba banyweye. Cyuga Gatabazi nawe aba yaje kureba, nk'uko muri kubireba, ari mu baba bitabiriye igitaramo kibera hano.